Nguhaye ikaze hano kuri key message 250 tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'amazina meza agezweho, amazina wakwita umwana wawe w'umuhungu. Ntuze gucikwa rero n'iki kiganiro. Izina urumva wifuza ko tugusobanurira ritavuzwe muri aya ngaya watwandikira muri comment. Leo ni izina rya mbere naguhitiyemo. Izina Leo risobanura intare. Izina Asher risobanura byishimo. Izina Kit risobanura kubyarwa na Kristo. Izina Sullivan risobanura uwishimye kandi w'umunyamugisha. Izina Kian risobanura kera. Izina Taka risobanura umutima wose. Izina Brody risobanura ahantu handuye. Izina Tristan risobanura ubutinyutsi cyangwa se gushira amanga, hari naho risobanura imvururu. Izina Owen risobanura intwari ikiri nto cyangwa se umunyacyubahiro. Izina Ashish risobanura umugisha uva ku Mana. Izina Ross risobanura umutwe, hari naho risobanura ifarashi. Izina Duke risobanura umuyobozi. Izina Charlie risobanura umugabo ufite umudendezo. Izina Romeo ni izina risobanura uturuka i Roma. Izina Maverick risobanura abadahuza. Izina Gustavo risobanura abakozi b'umwami. Izina Beck risobanura umugezi. Izina Miles risobanura umusirikare. Izina Trevor risobanura urugo cyangwa se umudugudu munini. Izina Brett risobanura uturuka muri Brittany. Izina Maddox risobanura umunyamahirwe. Izina Lavi risobanura izuba. Izuba rero rikaba rinafatwa nk'ikimenyetso cy'ubuzima n'imbaraga mu bihugu bimwe na bimwe. Izina Jet risobanura indashyikirwa. Izina Carrie risobanura umuntu wigenga cyangwa se umuntu ukomeye. Izina Bliss risobanura ibiti byakuriye hafi y'umugezi. Izina Hans risobanura Imana n'ubuntu. Izina Jack risobanura Imana n'umunyampuhwe. Izina Terence risobanura umutima. Izina Jamil risobanura uwitaweho cyangwa se uri mu biganza byiza. Izina Maxwell risobanura isoko ya Max cyangwa se imigezi. Izina Griffin n'akazina keza. Griffin risobanura umutware cyangwa igikomangoma. Izina Liam ni naryo ni izina ryiza. Liam risobanura intwari ikomeye cyangwa umurwanyi, hari naho risobanura umurinzi. Izina David risobanura umukundwa. Izina Lucas risobanura uzana urumuri. Izina William risobanura indwanyi cyangwa se umurinzi. Izina Oliver risobanura uhinga ibiti by'imyelayo cyangwa se utera ibiti bya olive. Izina Henry risobanura umutegetsi w'urugo cyangwa se umuyobozi. Iri zina Henry mu gifaransa bavuga Thierry, umutegetsi w'urugo cyangwa se umuyobozi. Izina Levi risobanura ubumwe. Izina Aiden risobanura umuriro muto cyangwa se umuriro muke. Izina Sebastian risobanura uwubahwa. Izina Mateo risobanura impano y'Imana. Izina Isaac risobanura useka, naho izina Thomas risobanura impanga. Izina James ni izina ryiza risobanura ukurikiwe cyangwa se urinzwe n'Imana. Izina Marco risobanura intambara. Izina Ezra risobanura umufasha, naho Jaden risobanura ushima cyangwa se Imana ni umucamanza. Izina Andrew risobanura ukomeye kandi w'umugabo. Izina Elijah risobanura Yehova niwe Mana yanjye. Izina Sterling risobanura ubwiza bwo hejuru, high quality. Sterling ni akazina keza cyane. Sterling. Izina Ryan risobanura umwami muto. Izina Aston risobanura ibuye ryiza. Izina Jay risobanura intsinzi. Izina Easton risobanura gutura. Izina Patrick risobanura umunyacyubahiro cyangwa se umutegetsi. Izina Gabe risobanura Imana niyo mbaraga zanjye. Izina Brazil risobanura intwari. Izina Zayden risobanura gukura cyangwa se kwiyongera. Izina Eri risobanura Imana niyo mufasha, naho Marv risobanura umwami ukomeye. Izina Regi risobanura umujyanama w'umutegetsi. Izina Alvin risobanura inshuti y'abantu. Izina London risobanura umusozi muremure, naho Brogan rigasobanura inkweto zikomeye. Izina Maynard risobanura imbaraga. Izina Lester risobanura umujyi ukikijwe. Izina Dillon risobanura ubudahemuka. Izina Tadeus risobanura umutima w'ubutwari, naho Scott risobanura kumva
Katie ni izina risobanura igiti, naho Milo risobanura umusirikare. Izina Zaxton ni izina risobanura impano y'Imana, naho izina Mark risobanura gihebuje. Izina Zenda risobanura urengera umuntu. Izina Arden risobanura inshuti ya kera. Izina Dax risobanura umuyobozi, naho izina Bo risobanura ni byiza. Izina Deni risobanura umuyoboke wa Dionysius. Uyu rero mu migani y'Abagereki, Dionysius yari umuhungu wa Zeus na Semele, akaba imana y'ibimera ndetse n'uburumbuke yewe na divayi. Deni. Irindi zina rero ni izina Landar risobanura urinzwe. Izina Kai risobanura inyanja. Izina Damon risobanura imbaraga z'ikirenga. Izina Jirini risobanura umugaragu w'umutagatifu Yohani, naho izina Leo risobanura uruzi. Izina Zigi risobanura umurinzi watsinze, naho izina Quincy risobanura icya gatanu, naho izina Silas risobanura ishyamba. Deacon risobanura intumwa. Angel risobanura umutegetsi w'urugo. Jasper risobanura ufite ubutunzi. Izina Longston risobanura ibuye rirerire. Kovan risobanura umwami cyangwa se umutambyi. Izina Niwo risobanura wavutse neza, umucyo cyangwa se mushya. Izina Mars risobanura imana y'intambara. Izina Cosmo risobanura ubwiza, naho izina Body risobanura kumurikirwa. Izina Atlas risobanura gutwara. Izina Chezin risobanura ukomeye. Izina Idris risobanura umunyembaraga. Izina Esteban risobanura ikamba. Izina Jess risobanura umuvuzi, naho izina Devin risobanura umusozi. Izina Tash risobanura amahirwe meza. Izina Jackson risobanura umuhungu wa Jack, naho Ethan rigasobanura ushikamye kandi ukomeye. Izina Luka risobanura umucyo. Izina Axel risobanura ise n'amahoro. Izina Hudson risobanura icyubahiro rikanasobanura ubwiza. Izina Norani risobanura umunyacyubahiro cyangwa se icyamamare. Izina Tiago risobanura usaba. Izina Net risobanura impano y'Imana, naho izina Sony risobanura umuhungu. Izina Lex risobanura kurengera abantu cyangwa se gufasha. Izina Dawson risobanura umuhungu wa David. Izina Raf risobanura imana irakiza. Izina Laika risobanura umukire cyangwa se umutegetsi. Izina Walter risobanura umutware w'ingabo. Izina Javier risobanura umucyo, naho Roland risobanura igihugu kizwi. Izina Neville risobanura umudugudu mushya, naho Lata risobanura umusirikare w'abaturage. Harland rigasobanura igihugu cy'ingabo. Izina LA risobanura igiti gikuru. Izina Kenti risobanura umucyo cyangwa se umupaka. Alison risobanura umunyacyubahiro cyangwa se ubwoko bwiza. Izina Gas risobanura ukwiye kubahwa cyangwa se icyubahiro. Izina Humphrey risobanura umurwanyi w'amahoro. Izina S risobanura ubumwe. Izina Arrow risobanura gukomera, hari naho risobanura umusozi. Izina Dex risobanura amahirwe. Izina Jax risobanura imana igira ubuntu. Izina Otis ni akazina kandi keza. Otis iri zina risobanura ubutunzi. Izina Ronen risobanura indirimbo cyangwa se ibyishimo. Izina Nico risobanura intsinzi y'abaturage. Izina Skate risobanura kurasa cyangwa kwihuta. Izina Hat risobanura ubutwari, imbaraga, gukomera. Izina Ambrose risobanura kudapfa. Izina Rio twabivuze hejuru ko risobanura intare yari rigarutse. Izina Mickey risobanura ninde umeze nk'Imana. Izina Luan risobanura umurwanyi ukomeye. Izina Virgie risobanura gutera imbere cyangwa se kunguka. Izina Bruno risobanura umwijima cyangwa se kwira, rikanasobanura se umukara. Izina Monte risobanura umusozi cyangwa se kuzamuka. Izina Laban risobanura umwere. Izina Winston risobanura ibuye rishimishije. Izina Gaston risobanura umushyitsi cyangwa se umunyacyubahiro. Izina Bryden risobanura ikibaya kinini. Izina Olik risobanura umutegetsi w'inkota. Izina Stellan
risobanura umunyacyubahiro, hari naho risobanura umutuzo. Izina Kenton risobanura gutura ibwami. Izina Enzo risobanura umutware w'urugo. Izina Kenzo rigasobanura umunyabwenge cyangwa se ubuzima bwiza. Izina Cedric risobanura ineza cyangwa se gukundwa. Izina Adolphe risobanura umunyacyubahiro. Izina Destin cyangwa se Destiny risobanura ibizabaho cyangwa se ibyateganyijwe bigomba gusohora. Izina Denzel risobanura ubutaka burumbuka cyangwa se igihome. Izina Aslan risobanura intare. Izina Othello risobanura ubutunzi cyangwa se gutera imbere. Izina Ernest risobanura bikomeye cyangwa se rigasobanura umurwanyi ushikamye. Santo rigasobanura kera cyangwa se kurebera abantu. Izina Memphis risobanura kwihangana cyangwa se cyiza. Izina Anicet risobanura kudatsindwa. Izina Leandre risobanura umuntu w'intare. Izina Christian risobanura umuyoboke wa Kristo. Izina Thierry risobanura umutegetsi w'abaturage. Izina Regan risobanura ubutegetsi, ubwami cyangwa se umutegetsi muto. Izina Alain risobanura urutare ruto. Izina Wilson risobanura umuhungu wa William, naho izina William rigasobanura umurinzi ushikamye. Izina Eric risobanura umutegetsi uhoraho cyangwa se uhora afite imbaraga. Izina Wasim risobanura mwiza cyangwa se usa neza. Izina Vikram risobanura intwari cyangwa se ufite ubwenge n'imbaraga. Izina Dashiell risobanura ikirere cyangwa se kuva mu ijuru. Izina Willis risobanura ubushake, naho izina Maddox risobanura umuhungu wa Madoc. Izina Madoc rigasobanura ubutunzi. Izina Ephraim risobanura kera. Izina Norris risobanura bikomeye cyangwa se uturuka mu majyaruguru. Izina Yves risobanura Imana n'ubuntu. Izina Sami risobanura Imana yumvise, aho ni mu Giheburayi, naho mu Cyarabu risobanura gushimwa cyangwa se icyubahiro. Izina Wilford risobanura uwabaga hafi y'umugezi. Izina Elio risobanura izuba. Izina Aurelius risobanura zahabu. Izina Cosmo risobanura ubwiza, naho Casper rigasobanura uzana ubutunzi. Izina Torin risobanura umutware. Izina Rod risobanura hakurira amaroze. Izina Luan risobanura umurwanyi, hari aho risobanura ukwezi, hari naho risobanura intare. Izina Orin risobanura abakurambere, rigasobanura umurage cyangwa se kuzungura. Izina Roscoe risobanura ishyamba ry'impongo. Izina Alvin risobanura inshuti nziza. Izina Ansel risobanura hamwe n'uburinzi bw'Imana. Izina Evren risobanura isanzure, naho Alaric risobanura umutegetsi ufite imbaraga. Izina Lucius risobanura umucyo, naho izina Ivo risobanura umurashi. Izina Shai rigasobanura impano. Mwakoze kubana nanjye muri ubu busobanuro bw'amazina. Kora subscribe nimba ari ubwa mbere ugeze hano kuri YouTube channel yacu Key Message 250. Twandikire muri komenti nimba hari izina watekerezaga ukaba wifuza kumenya ubusobanuro bwaryo. Wari kumwe nanjye Umulisa, ndabakunda cyane, naho utaha. Bye bye.